Reka mbasuhuze mbifurize kugubwa neza cyane uradukurikira kuri channel yacu Ayo TV Live. Nge ndi Jean Chrysostome Habana bakize muri aya makuru yihutirwa dushaka kubagezaho. N'umugabo ukurikiranweho gusambanya umwana w'imyaka 9 nyuma yaho yarangiza akanamwica. Indi nkuru turi bubagezeho niyo umugabo waje gutubwenge nyuma yo kuvumbura ko umugore we ari we nyirinzu yaramaze imyaka 15 akodesha. Yabo umugabo n'umugore babaga muri iyo nzu, ariko umugabo nta makuru yari afite ko iyo nzu babamo yaba ari y'umugore we bwite. Reka duhere kuri inkuru y'uyu mugabo wishuye umwana. N'umugabo w'imyaka 33 y'amavuko mu murenge wa Mukindo ni mu karere ka Gisagara. Yaje gutabwa muri yombi rero n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB kubera icyaha kurikiranyweho cyo gusambanya umwana w'imyaka 9 yarangiza akanamwica n'ubwo we ahakana ko atigeze amusambanya. Byabereye mu mudugudu wa Magi mu kagari ka Gitega. Uwo mwana w'umukobwa yaje kuburirwa irengero hari kuwa kabiri w'icyumweru icyatambutse. Noneho uwo mugabo ukekwaho icyaha ahita atabwa muri yombi, ariko kuwa gatandatu ararekurwa. Bukeye bwaho ku cyumweru umurambo w'uwo mwana wabonetse mu gashyamba kari hafi aho, bigaragara ko ashobora kuba yarishwe nyuma yo gusambanywa. Uwo mugabo ukekwaho kumusambanya yahise yongera gutabwa muri yombi. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukindo Tumusifu Jerome yabwiye itangazamakuru ko uwo mugabo utarugeze ushaka umugore akimara gufatwa yemeye ko ari we wishe uyu mwana yihimura kuri nyirarume wari waramwise ikiremba. Aha yagize ati ukekwa arabyemera ako yamwishe, akavuga ko yihimuraga kuri nyirarume kuko yamwise ikiremba, gusa ntabwo yemera ko yamusambanyije. Ni inkuru ibabaje y'ubugome. Uwo mwana yarasanzwe aba kwa nyirakuru kuko ababyeyi be bari baramutaye. Bamwe mu baturage babonye umurambo w'uwo mwana w'umukobwa bavuga ko wari wambitswe ubusa ndetse waratangiye kwangirika. Basaba ko inzego z'umutekano zikwiriye guhana by'intangarugero uwo mugabo ukekwaho kumusambanya no kumwica naramuka ahamwe n'icyo cyaha. Bagaragaje ko kandi umuryango w'uwo mwana wazahabwa impozamarira kuko yishwe urw'agashinyaguro. Uwo murambo w'uwo mwana wajyanywe gupima ku bitaro bya Kibirizi, nyuma yaho uranashyingurwa. Nyuma y'iyi nkuru y'akababaro y'uyu mwana wishwe asambanyijwe, reka tugaruke kuri iyi nkuru nanone y'uyu mugabo yataye ubwenge nyuma yo kumva ko umugore we ari we nyirinzu bari bamazemo imyaka 15 bakodesha. Amafaranga yose umugabo yahereza umugore aho kugira ngo ayishyure ubundi akayakubita kuri konti. Ni umugabo wo muri Zambia yaciye ibintu nyuma yo kugwa hasi agata ubwenge bwe akimara kumenya ko umugore we ari we nyirinzu babagamo. Uyu mugabo yitwa Martin, akomoka muri Kasama ni muri Zambia. Yaramaze imyaka 15 akodesha inzu babagamo amakwaca 3500 buri kwezi. Umugore we niwe wajyaga afata amafaranga yo kwishyura ubukode bw'inzu babagamo akayishyura akayabika. Umunsi umwe udasanzwe aba bashakanye baratonganye nyuma y'uko umugore we Rushomo amenye ko umugabo we amuca inyuma. Abo bombi babwiranye amagambo akomeye cyane kugeza ubwo uyu mugabo Martin yabwiye umugore we ko yashatse undi mugore wo ku ruhande kuko yashakaga umuntu ufite ubwenge kandi unaganira neza. Ati wowe umugore wanjye warananiye kandi nta kintu na kimwe ushoboye. Ibi byateye uyu mugore Rushomo umujinya mwinshi, ari udafite ubwenge buhagije kuko amwishyurira akayabo buri kwezi ku nzu babamo kandi ari Martin abonye ibyemezo by'iyo nzu yataye ubwenge yitura hasi. Abantu bagombye kumumenaho indobo y'amazi kugira ngo azanzamuke, gusa uko byarangiye umugore yagumanye inzu ye, umugabo nawe asanga yanshorekeye yari yarasanze.